Nimwe mwiba abantu ba hano. Batundisha amase amenyo. Data rero, urabona ko ari akagabo kadukuyemo sisitemu ko gatsindwa n'inyoni. Urarara natumagira. Uraranatuma ubu nta wundi muntu twongera kubona, ndakanyura. Nakundi nyine ubumbye yarabyimenye. Ubumbye arabimenye. Kadufate uyu mukobwa uza, mbona usa nk'umwana. Oya, ntabwo byakunda. Hinga twahanye gahunda kuko katarimo arabanguka, kuko bari abahungu turabafata gute we? Yo wa muswa, uri hehe? Uzi uko ngiye ndi kuri ya modoka yo kwa Vedasti sha. Data ariko yaguze imodoka nziza kabisa we. Hansange ntari w'icyo tugenda, kuko kaburimbo ndimo ndayireba gutya online, kandi aho hantu ndimo ndakubwira akunda gucamo abantu. Wowe ngeraho tujye tubafata vuba vuba. Ungezeho kuririmba. Nakubonye cyane. Wamuginga ko utari kubanguka, ahagazeho ngo nka bombo yo ku gati. Ese wowe uwo mupira uba wambaye biba bimeze bite? Ega man, ni iterambere tuba dufite. Kuri butume ahubwo bangira abandi, kuri butume banamfata, wamuginga we. Ntacyo ari bukugira. Ntacyo bari bureba kuri inkweto zimwe zo ku bwa Yezu. Kuko nigesha babuze nta muntu apfa kunkata. None se ubwo regisitiri iriya turajya tubwira abantu ko dufite sisitemu? Aho ushaka wowe, cy'ingenzi ni uko ibyo icyo dushaka tukibona. Ukanywereka umuhanda tugiye kujyamo. Tujye muri uyu muhanda wa hano. Hano ruguru ni naho hakunda kuba abantu benshi, kuko baba bavuye mu kiyede bakahita baza. Bagatekereza. Twagiye uko. Ushaka kuharenga ariko wamukinga. Dore ni hano. Ubwo ko mbona imihanda yabishye, abantu batari kuza ngo tubafate. Wabonye kano gapangu ukuntu ari sawa? Mbibona. Ubibona? Ubu rero gahunda zari Sister, umva se. Umva hano tukubwire. Bimeze bite se? Biragenda. Nahise ko uri gutambuka ku bantu utabasuhuza. Suza n'itegeko. Yego, gusuhuza hano ni itegeko. Bimeze bite se? Hano rero twiruka. Gahunda zesitaye ni izi. Twebwe turimo turatanga viza zijyana abantu muri Amerika. Uri kumva? Hanyuma iyo viza ukuntu zesitaye, utanga 100,000 tukakujyanayo. Ubu rero wowe Abantu uratubwira. nkamwe ni gute mwagira viza? Ego mwari nkawe ushaka hari business ushaka. Ntutubone gutya twambaye, twe turi abantu bakomeye cyane. Ibyenda byacitse. Ino myenda yanjye ntabwo Yashaje. yacitse, sister. Ni cyane. Mwebwe se mwagira viza gute? Ahubwo wowe viza urayigira gute utatubonye? Ese nuko n'umuntu nkanjye. Twebwe dore ikibazo gihari, kubera ko airport yabaye akabazo mo gato, twebwe twaje gutangira Byo mu viza. mwanya mukora navugana namwe iki? Ni 100,000. Utari kuvugana natwe ntabwo waba uhagaze aho. Okay, nigendere. Uyakoze. Ahubwo ibyo 100,000 wakomeye kwitanga, tukohereza viza card hano mu gitondo. Viza turaguhereza ni iyo kujya mu bihugu byose ushaka. Mu gitondo iraba yakugezeho. Ntabwo nta kibazo. Urasiga nimero kugira ngo baretse kutugora nkaterera. Ntabwo ndi ukabyemera. Okay. Nabyemera. Ni 100,000. Nani? Bakwitane. Shani Jujuwa. Yani Jujuwaki. Juju. Nta mazina najyaga nyakunda kera ntarasaza. Aya mazina nayo kubwa byaranoze kubwa byarangagi. Mujye vamana iminota Umwami yanjye. bita Byarangagi uramuzi? Yakomotse hariya muri za Amerika. Ibyo ntabwo binda, mujye va tugende. Ibihumbi ubwo ibanza wishyure kugira ngo tubone kugushyira muri sisiteme. Gira nomero, jya vamana. 079 Ya. 24 55 49 294. Amazina ni nde? Amazina ni Nsuki, ubwo urayabona. Yaje. Ubwo rero wowe gahunda ukuntu zesitaye, viza card mu gitondo nibwo urayibona. Sangahe? Mu gitondo nko mu masaa. Nko mu ma 3:00 z'akabi, ubwo ni agakode nyine karahita kakugeraho. Ya, nareka ufate. Urasanga kakugezeho. Ndaramuka nsanga mwambeshye nawe akanjye ngagaheza. Hmm? Ni guhita mujyana hehe? Urabona amafaranga ko mbona ari indyango. Namwe muhita mwumva. Wowe urasangaho ntareba ariko. Si uko Icyo ushaka ibintu byo mwambeshye kugura nabereka ni uwo ndi umunyakigali. we sizi. Reka dufate n'uyu nguyu. Kadage, amafaranga twakoreye ndagoreza 40,000 fresh. Amafaranga. Turayagabana ntareba mirongo Ahagamo ko kimwe kuri mutandika mwanzingo. Imbwa ni wowe. Uno mugabo rero ariko ukora wa muhungu we. Wa muhungu we udusanze ku Mwinda bazanye hano sha. Wese ahubwo ninde ugucishije hano? Peti, tuba turi muri business. Ugezeho. Uri gukora kuko wajyana. Hano hantu ukoze urabizi amafaranga ari Ari hano. wakora kumbura so ngo mbi nagukorera. Kuri wa muginga we. Umva rero ugabo, dore impamvu twe turi hano ariko gusa uno mugabo. Dore impamvu turi hano. Nimwe turi Tugendane cyangwa gake. Peti? Twebwe hano hari umuntu dutegereje uvuye hariya twari tumutwaje utuntu. Hari utuntu yari agiye kutuzanira. Ako musa nk'ibisambo sha. Twe ntabwo turi ibisambo ahubwo Urasa nk'ibisambo. turi abantu beza. Urabona ko tuvuye no gusenga. Icyo nubwo n'ibyo bisatsi. Ibisatsi. Ibisatsi bimeze nk'ibya marine. Tuvuye gusenga mwana, niyo mpamvu ubona tumeze gutya. Dore icyo ko kera. Ahubwo Ubwo rero, hari aka hari Ora. staff ihari. Twebwe turi gutanga Nakakumenyesha. viza z'ubuntu. Uvuze? Turi gutanga viza z'amafaranga. Niki kireba nka Al Shabab. Uyu nawe nyine uyu nguyu nta kibazo ariko sinzi impamvu wamupinze ariko akagabo. Sinzi impamvu wapinze uno mugabo. Uvuze ngo Sinzi impamvu wapinze uno mugabo wa mugabo. ngo nagajye. Ivuza wa musore we. Sinzi impamvu uri kumvirana ariko. Abantu bose baturuka muri village bose barimo barandushya. Wongera ugasoramo nkahita nkoresha amabya y'ifuku. Wari wayarya. Amabya y'ifuku. Amabya y'ifuku abiha kubi. Ahubwo se we kuki utayariye? Wowe wakongera ukayarya. Ubwo rero we warayariye kuko uzi ukuntu ameze. Zibaho. Ubwo rero wowe wakomeza. Ngaho mbwira ubwo buryo bw'ibyo. Gahunda rero ukuntu zesitaye. Twebwe turi gutanga viza. 100,000 tukaguhereza viza kujyana mu bihugu byose ushaka. 100,000. 100,000. Izageze ku 100,000 se sha. Ni viza y'100,000 kuko ijya mu bihugu byose. Yavuye ku 500,000 igera ku 100,000. No kumva 500,000 se? 100,000 twe turi gutanga kubera ikibazo cyabaye kuri airport. Uvuze ngo icyo kitwa n'uburo wakugomba. Twavuze ngo reka tworohereze abaturage. Ubazanire kano gasisiteme kuza hano tukaborohera. Ntimukavunike twaziye. Ntimukavunike twaziye. Twazigiye. Ndabona usa nka Marine. Hari icyo Uvuze ngo ndabona usa nka Marine. Ushobora twanagucutse. Mwihorere. Ayo mafaranga se uratanga cyangwa Ijambo winyonze uzarisubiramo. tukwihorere? Ndavuze ngo Amafaranga uri buyatanga. Ariko ubundi ntabwo umusore w'abatekamitwe nigeze kubona sha. Twese urabona dusa nka Ariko ubundi kamanze kandi kanze. Kozo wa mukobwa wa muhungu we ko utangiye gukora mu matelefone. Bite byawe. Genda gake ariko. Ibintu by'amatelefone agiye guhamagara. Komeze mubwira ngo hajya ngo izo viza ngo yavuye ku 500,000 igera ku 100,000. Umva rero niba ibintu wabyanze wakomeza umuhanda wawe. Umuhanda, umuhanda, inzira ni umuhanda. Niba viza kare turimo turakubwira utari kuzumva wakomeza umuhanda ukareka kujya. N'ubundi ugabura umwujuse barayirwana. Ariko sha. Kuko ubwira wumva ntavunika. Niba ushaka kuvunika rero ubwo turakuvuna. Oya. Viza nta kuntu yava ku 500,000 ngo ujye ku 100,000. N'ubundi musa nk'ibitekamitwe nawe. Twe ntabwo turi abatekamitwe umunsi. Oya bera bikugaragara. Twakubwiye ko Ariko se- twavuye guhaha. Aha reka nigendere izo viza zanyu musigumanemo kaki ibijumba byapfubye. Ibijumba byapfubye biryoha kubi. Bakicwa n'uburo bw'imbata cyangwa ubw'ingurube. Ubwo rero wowe ni mwe mwiba abantu ba hano. Bakaziba. Batundisha amasa amenyo. Data rero urabona ko ari akagabo kadukuyemo sisitemu ko gatsindwa n'inyoni. Urarana natumagira. Urarana tuma ubu nta wundi muntu twongera kubona ndakanyura. Nakundi nyine. Uhombye arabyimenye. Uhombye arabimenye. Badufate uyu mukobwa uza mbona usa Oya, ihanga. Ihanga yako. Ikisi. Ata nifuza kuba natunga nambaye. Umva rero Okay, Nafata nimero uzi ko yawe. ari nabyo, wampa namba yawe. Oya. Uretse gato. Wampa namba yawe rata. Phone ni iya mere. Yatinda kongeraho nyine. Oya, ntumuhe namba. Phone ni iya mere. Phone ubwo tuhise duhindura gahunda. Ubwo wanayinyiba. Oya, ahubwo ubwo komeza utanatwiba nimero yacu. Okay, Bye. Sawa, bye. Sawa. Ariko uri na mwiza koko. Nice day. Unywa amata sha. Umwana mu gikoma cya avoka. Urano nk'umukiryo kabisa. None se ubwo zana hano tubanze tugabane. Tumaze gukura amafaranga 1150. Cyagiye Wa mbere, angahe? cyagiye natwaye 50 nawe 50. Ubwo aha ngaha 50 aduhaye, tugiye kugabana 25, 25, sibyo? Zana rero, zana ariko. Ako ni jye mukuru wawe. Uyu mukuru imyaka 16 ufite ubwo ubuvuge. Rega. Eh. Ibintu ni magirirane, cyagiye wagabanyije nawe akangabanya, sibyo? Gira nyine vuba vuba, bari no kuyohereza kuri telefone yawe, urabona ko nanihangana. Gira vuba, gira vuba. Amazina ndayazi, ni yayandi. Amazina ni yayandi. Ni yayandi. Sasa twayariye ubu ngubu. Twahinduye. Kati. Uretse. Bimeze bite sha? Ni sawa mwari, nawe ni sha. Amakuru yayo. Amakuru aragenda. Muri meza. Wari uyazi ariko nuko uyambajije. Wora uri kutubaza amakuru, urimo urayabona kuri televiziyo, ntabwo aba arimo aracaho. Yabonera hehe? Nese nta televiziyo ugira iwawe? Bande. Wese aho uguriye nta televiziyo ugira iwanyu kuri umusore? Njye nta televiziyo ngira, nyumvira. TV One. None uri kutubaza Radio amakuru. One, amakuru abahaye. Uno mugabo ni n'umutekano, ari kutubaza ngo amakuru. Ahubwo ni mwe batekanye. Kubaza ibyazi nka mwarimu. Twese kugendana inkoni. Banza cure hasi. Iki ni icy'umuzungu wapfuye na Rukara. Hasi sha. N'ibyo bikote byawe. Bite kugendana Iryo inkoni? kote uheruka kurivura mu kwa kangahe? Ikote se ko ariryo naguze mu kanya kubera sisitemu z'amafaranga Muriguriye kwa ziba zihari. ko butike zose zicuruza ama Ndakubona wabuze umuntu Nkwereke ugutera imbere iranga- wowe nkwereke- yanjye. Uzana ibyangombwa. Mbese uri mutwara sibomu hano ku buryo mbaze ibyangombwa byawe? Wese ukora iki? Uragendana inkoni nk'umushumba, uragira imbwa. Genda nshinzwe umutekano. Ushinzwe umutekano wa hano? Ndagira mwebwe, baragira nimba. Twe ntabwo turi imbwa basa. Uri iki? Twe turi abantu b'abagabo. Reba ku Ahubwo murongo, ariko se twumvikane, ariko bwo kumvikana, dusanze hano hantu ni umukire, tumaze gutwaza imyenda mu hano, tumukuye hano hirya. Ubu rero wowe rindira abanza wireze amafaranga, turamenye turabivuganaho nyuma, twanaguha agafanta. Afanta y'iki? Njye ntabwo ndya ruswa sha. Mbere na mbere ubundi icara. Kubw'amahirwe wasanga wanayibona. Icara hasi. Mwese murashaka. Buretse gato nkwereke mbase, buretse gato kuro. Icara hasi. Reka nze ndebe umukire, dore ni muhano, reka ndebe umukire, mwemwe musigaranye, ndaje tuganire. Oya, naho mujya mwese muraguma hano. Gusa n'umugabo. Ubundi na mbere ko nababonye kuva kare muri aha ngaha hano mwaha. Watubonye kuva kare, kutaje ngo tubaze impamvu utangiye kubona dutangiye kwinjiza amafaranga ngo Ubu nibwo watubonye nje kuva kare. kubabaza impamvu muri aha hantu. Aba ni ba bandi tujya dutimbura. Aba nibo tujya dukura. Murashaka kunkubita? Oya, turavuze ngo wari umeze We ute? tuzi tuzi. Turavuze ngo aba nibo bajya badukura. Tuzi tuzi, mutuze mwese, mutuze. Wa mugabo we rero, sinzi impamvu ugiye uri gushaka kumbuza kugenda kandi mfite byinshi ngiye kujyamo. Nakubwiye yuko ngiye hano ruguru, ugiye kureba umukire. Nabikubwiye, sinzi impamvu. Genda urebe wa mukire ko. Wase kundushya. Oya, uriya mukire yagenda akaguha udufaranga ukadutunzanira. Ndabona ko na turiya se muhereza. Udufaranga twakoreye kabisa. Ariko se mushaka Kupomu kupomu kupomu. Ko mu kamera nk'ibitekamira. Kupa kupa. Uretse nsansiga amazi y'intoryi. Aha nibo abagabo se mani b'abatekamutwe. Kose bano bagabo nabo ndetse. Ateka amara. Ibaze nawe. Ubu mwese mwarayikaye mutwitunira ngo Ibaze nawe turabiteka. bro wanjye, aba bagabo ntabwo ari abandi tubaze imitsi duhiga. Cyane rwose, ahubwo baratubwira. Ndimo se? Mani kazungu ntabwo urimo. Njyewe se? Kazungu Njyewe Musamariya. Mani n'uyu mugabo w'ingofero ndamubonamo. Ndabafite. Mani. Mbase. Y'ikimenyime iyo pantaro do aka kantu kari kanditse 2013, mana y'isi. Ngo bitanga viza ngo ijya muri Amerika. Banza nyine wumve. Ngo visa? Viza ya hehe? Izi kamanaye izi maragi gusa. Ujye he? Reka njye mwana ukuntu njya kuzana ngo sinabikubwiye kuva uno mugabo we ntanabimusobanurira. We mama mwe muri kumwe n'uyu, ngenda ndaje tubiganire. Umva ra turabyemera. Sawa sawa. Okay. Ko ntagiye. Umva wewe. Icara hasi. Gira. Icara hasi. Gira wowe. Icara hasi aho ngaho. Sefuriya. Sobanurira. Njyewe nyine. Byagenze. Nk'uko mubizi. Byagenze ute? Yewe buriya hari ukuntu. Turavugana wowe bano. Nta n'ibishako bankuka umute. Turavugana bano guhamagara wowe. Hari udufaranga uriya muntu afite. Bantu naranze, ariko mbere kuyatubwire neza. Uramo n'ibikweto sha. Ntagere vuba. Ah, harya ikibazo ni ikihe we kamanayi? Mwebwe mumaze iminsi mutwiba nk'abatekamutwe. Kudutuka. Jewe? Weho. Jewe? We Kazungu, Kazungu, ibuka cyagiye duhura hahandi, ntabwo ibuka furati wari utwaye? Oya. Ibuka uwo muntu wahaye, mumbwire, mumbwire, mumbwire. Iyo telefone ubundi ufite ntabwo ariyo siko yakoze. Nyine telefone niho bangu. Ko ndeba ukiri umwana mutoya se? Eh? Reba n'aka kantu ndetse gakuremo. Kuramo, kuramo ibyo bintu byose. Ibi byose mushyire hano, mushyire hano. Icyo gipira ntabwo ari icyo ujya kwibisha ingurube Ushyire z'abantu hano. zishyiramo. Atanaducika. Yewe se. Ndetse utanaducika. Ariko njyewe reka mbabwire, urumva? Oya, ntabwo byakunda. Dissolve!